Ahanga turi i Trieste mu Butaliyano ni umujyi uri mu majyaruguru uburengera uburasirazuba bwo mu Butaliyano uyu mujyi uri hafi uri ku nyanja ya Adriatic hanyuma ukaburi na hafi y'igihugu cya Croatia na cya Slovenia kandi ntabwo turi kure cyane y'umujyi wa Venice. Ejo rero itariki ya gatandatu ukwezi kw'icumi iki kigo cyitwa ICTP International Center for Theoretical Physics kigo mpuzamahanga cya physics kiziziza imyaka 50 gishinzwe wagishinze wagize igitekerezo ni umunyapakistani yitwa Abdul Salam. Abdul Salam rero amaze kurangiza amashuri yiwe yasubiye iwabo muri Pakistan akorayo imyaka mike hanyuma kubera impamvu zitandukanye asubira mu Bwongereza aho yagize uruhare rukomeye mu bintu bijyanye n'ubushakashatsi muri physics byatumye anabona na cya gihembo navuga gikomeye cyane ku isi cyitwa Prix Nobel mu mwaka w'1979 n'icyenda. Igihe iki kigo cyashingwaga rero icyo gihe ibihugu byinshi byo muri Afurika no n'ibihugu navuga bikennye cyangwa byari bivuye byari bibonye ari bikibona ubwigenge byinshi rero ntabwo byashobora kugira navuga imbaraga zo kugira ngo zigire ibigo bikomeye cyangwa amazanye cyangwa za kaminuza zikomeye mu bijyanye n'ubumenyi bya physics n'imibare. Akabona yuko rero iki kigo gishobora guhurizwamo kujya gihuza abantu kigazana abashakashatsi bava mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere kugira ngo bashobore kuza bagire icyo bahigira basubire n'iwabo bagira akamaro iwabo. Ibyo rero byarabaye ariko rero wavuga ko iki kigo kandi rero cyashinze igihe isi yari igabanyijemo navuga ibice bitatu. Icya mbere ni ibihugu by'Iburayi by'Iburasirazuba hamwe n'Uburusiya byari bifite amatwara ya kominisite hakama rero n'ibihugu by'Iburayi uburengerazuba bw'Iburayi hamwe na Amerika n'Ubuyapani navuga byagendera ku yandi matwara bavuga ko ariyo ya demokarasi nyayo hakaba rero n'ibihugu bitaga the third world navuga isi ya gatatu abandi rero abo bandi rero navuga rero Abdul Salam yabahaga imbaraga cyane akavuga yuko bashoboye guhurira hamwe ari ibyo bihugu bindi by'Iburayi bifite amatwara yaratandukanye byaranashyamiranaga cyane mu bintu by'amagambo n'ibintu bijyanye na politike bashobora guhura barahurira ganga itiriyese bakagira siyansi bakagira ubumenyi bakagira ubushakashatsi naho babaga batumvikana muri politiki. Iki kigo rero cyagize uruhare rwinshi runini cyane mu guhuza abantu ibyo bita diplomasi scientifique science diplomacy. Hanyuma rero Abdul Salam rero mu mwaka w'1983 yashinze nakuvuga Academie Mondiale de Sciences icyo gihe bayitaga Academie de Sciences du Tiers Monde the Third World Academy of Science navuga ko ari ihuriro ry'abanyabumenyi mu bintu bijyanye na siyansi baturuka mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere. Icyo kigo rero nicyo gihewe nkuriye cyitwa Twase ariko tukaba ducumbikiwe n'iki kigo kiziziza imyaka 50 cyitwa ICTP International Center for Theoretical Physics. Ejo rero hazatangira ibikorwa byinshi cyane bizakorwa bizamara icyumweru bijyanye no kwerekana ubumenyi bwa physics aho bugeze ariko no kwerekana akamaro ka physics muri mu iterambere ry'isi mu iterambere uruhare rushobora kugira mu iterambere ry'isi n'ibihugu ibyo ni ibintu bikomeye ko imibare na physics
ibintu byinshi cyane bw'ubundi bumenyi ari ibintu byanye n'itumanaho nibaza yuko imibare na physics bifite akamaro cyane hari bijyanye navuga n'amashanyarazi hari electricité haboshwa kuyumva utumva physics hari bijyanye kubaka imihanda kubaka ibiraro kubaka amazu gutwara imodoka n'indege byose physics igira uruhare rukomeye cyane n'imibare igira uruhare rukomeye cyane bivuga rero ibihugu bidafite ubwo bumenyi remezo rero bugira n'ibindi bibazo bijyanye no kubaka ubumenyi yewe nawe wavuga n'ubumenyi bijyanye n'ibintu bijyanye icungamari ari economics n'ibintu bijyanye na n'ibyo amafaranga finance ntabwo wabara amafaranga utazi imibare unamwumve n'ibyo nigiye bijye bita modeling ibyo rero bikeneye kumenya imibare ihagije hari igihe rero abantu babyibeshyaho bakavuga ngo jyewe ngiye kwiga business administration ngo ngiye kwiga economics aho ugasanga ntabwo bafite ubumenyi remezo cyangwa mu masomo navuga biga ntibiga imibare ugasanga rero iyo barangije ibyo bintu bya za economics yabona n'akazi ugasanga ni wa muntu adashaka kugira n'ikintu akora kubera yuko batazi kubara ugasanga rero ibyo bintu rero bifite akamaro rero nicyo gituma rero tumva ko kunya kuba ba perezida wa repubulika yafashe umwanya akaza mu mihango yo gutangiza iyo nama ari ibintu bikomeye cyane bizagirira akamaro navuga u Rwanda Afurika y'Iburasirazuba muri rusange hanyuma rero na Afurika navuga muri rusange nyine mbese munarebye ibijyanye na Afurika kubona ko atanga urugero yuko leadership mu kumva akamaro k'ubumenyi mu iterambere ry'igihugu ariko akamaro k'ubumenyi kajyanye n'ubumenyi remezo imibare na physics nibwo bumenyi remezo mu bintu bijyanye n'ubumenyi bwose ku isi turi mu bungubu ibyo rero kubishyiramo imbaraga ni ibintu bikomeye cyane nicyo gituma rero yazanye na ministre w'uburezi yazanye na ministre yazanye n'umunyabanga mukuru ushinzwe komisiyo ya siyansi na tekinoloji ubwo rero bizagira uruhare rukomeye mbese nk'uko nabivuze mu iyubaka ry'ubumenyi n'ikoranabuhanga mu Rwanda u Rwanda rwakomeje gushyira imbaraga mu bumenyi u Rwanda ruvuye muri jenoside imaze guhagarikwa mu kwezi kw'icyenda ikintu cya mbere cyakozwe bahise amashuri yahise afungurwa naho ibintu bitari bimeze neza amashuri yahise afungurwa mu kwezi kw'icyenda amashuri abanza ibyumba by'amashuri byari bimeze nabi hari nakiri n'imirambo mu mashuri ariko abantu batangiye ishuri riratangira abana bari batangira kwiga amashuri abanza rero ni ikintu gikomeye cyane kubera ko urwo rubyiruko rwose rwari ruri bikiri mu muhanda indwana irangiye abo bana yateza kubasubiza mu mashuri akabaha umurongo byari ibintu bikomeye cyane ibyo rero byatanze icyizere kuko hari ubumenyi shingiro umuntu atsa kumenya kwiga mu mashuri abanza ni ikintu gikomeye cyane ibyo rero navuga yuko byarakozwe kandi bimwe biragenda mu nzira nziza kubera yuko ngira ngo hafi y'abana bose bariga ubu ngubu birenga 90 n'abandi kandi n'abana b'amashuri abanza basigaye bajya mu mashuri yisumbuye n'intego yuko bayiga bakanayarangiza ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane umwana aravuka akajya mu ishuri yatangira ishuri umwaka wa mbere mu ishuri ukamwizeza yuko azarangiza amashuri yisumbuye akazajya no muri kaminuza muri icyo gihe rero uwo mwana azaba ari mu ishuri uzamuha iki so kumwigisha hari imyinshi tuza kumwigisha rero imibare na science mu bisanzwe n'ubumenyi ni ikintu gikomeye cyane kuko gituma umwana ashobora gutekereza bijya mu murongo mwiza ibyo bita wavuga yuko critical thinking umuntu akakubaza ngo kuri iki ngiki ukabanza kumubaza igituma utse kugikora buriya jenoside yanabaye umuntu arakubwira ngo ugende wice ukagenda ukica umuntu akubwira ngo angana nako kamwanga ariko ushobora kuvuga uti jyewe
umuntu umwangira iki uramuhora iki ya muntu ibyo rero bituma rero umwana ashobora kwiga akamenya akagenda abaza iki kintu akavuga ati ukora iki ngiki ukamusobanurira bikaba rero imibare rero ituma na physics na n'ubumenyi bavuga bisanzwe bituma umwana yiga agira izo bita inquiry ibyo rero bituma umutwe w'umuntu ugenda cyane mu mashuri abanza rero akabagenda mu mashuri makuru no mu mashuri yisumbuye so rero nibyo bita mu bisanze knowledge acquisition knowledge acquisition ubumenyi ubuhari baba guha gute ubufata gute iga gute iyo ni hakaba rero n'ibintu bijyanye rero n'ubushakashatsi umwana kuva akiri muto ukamwigisha gushakashaka akareba ikirere akavuga ati ibyatsi birakura cyangwa akavuga ati ikawa y'u Rwanda irakura imeze gute ikawa ikura ite piretre ikura ite igiti cya pirete kimeze gite igiti cy'ikawa kimeze gute botani umuntu akiga ibyo bita botani ukiga ukabona no ibyo rero wakwiga ibintu bigukikije ukabyiga ukugenda ukura ukagira ubushakashatsi nawe waba ukiri muto ushobora ubushakashatsi haimari ibyo bita rero knowledge transfer kavuga uti rero ubumenyi bufite bumeze gutyo ubuvuzi wavuga ko ari ubumenyi ni science wavuga ko kubaka imihanda ni science amazi tugeraho mu rugo meza kugira isuku ni science umva hirye bigenda hirye no hino bijyana nuko hari abantu barya badakarabye agikora muzuru n'undi muntu cyangwa yava kwituma ntakarabye kandi akaramusa abantu ibyo rero byose iyo birebye bigenda na science science ituma dushobora kumenya yuko isuku atari gusa ari ikintu gusa bashyiraho umuntu isuku ari ikintu gikomeye cyane no mu bintu byoroshye cyane mu buzima bwose turimo tugenderamo science ikaba irimo hanyuma rero ukavuga uti mbana n'abantu gute n'ukuntu ubana n'abantu n'imigenderanire nawe n'abantu nabo bijyana n'ubumenyi uko uri muganiye n'umuntu ukamenya ko umuntu umunyarwanda nkawe ashobora kubabara nuko ushobora kubabara afite amaraso nk'ayawe ukumva ko uwo muntu ukuriye kumwubaha ko afite ubuzima ibyo rero bijyana na science rero ukamureba ukabona yuko ameze nkawe ibyo ushaka byose nawe ashaka kuba bikeneye ibyo rero bigatuma rero ibintu bya human right ubijyana muri uwo murongo w'ubumenyi apara muri biriya bindi abantu bakoresha ariko bigagera mu bumenyi bwo kubaha umuntu ibyo rero bigatuma rero igihugu kigenda muri uwo murongo mwiza hanyuma rero akaba intego ya kane rero ariyo ya nyuma yitwa yari ijyana na innovation ibintu bijyanye no guhimba kuko buriya ushobora kwiga ubumenyi ariko ntuzigere uhimba guhimba rero ni ibintu bikomeye cyane ko bituma ushobora gufata ikintu ugahinduramo ikindi ufata nk'ikawa yo mu Rwanda ikawa y'u Rwanda ikawa y'u Rwanda imbere y'ibihumbi bibiri yagurishwaga ngira ngo ikiro cyagurwaga igice cy'idolari ariko ubu ngubu ikawa y'u Rwanda ngira ngo ishobora kugurishwa amadolari atanu atandatu iri muri Costco hariya muri Amerika muri za magazine yitwa Costco iri muri Starbucks ubu ngubu kubera iki kubera yuko ikawa y'u Rwanda barayoza bakayumisha imbere yo kuyigurisha naho koza ikawa ari ubumenyi bushobora gusanga buza ariko baturage bari ubumenyi bushyashya iyo yabaye innovation yahinduye navuga ibintu byinshi mu kawa yo mu Rwanda byatumye abaturage bashobora kubona ubushobozi ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane uyu mujyi dutuyemo uyu mujyi wa Trieste aha ngaha hari company yitwa Iri Cafe nyirayo yari wayitangije yari umu chemist ize chemistry aha ngaha nta kawa hinga ariko
ikawa hangaha navuga yuko agatonyanga kikawa mu kirahure kagurishwa euro imwe no kuvuga amanyarwanda igihumbi ni mutekereze na wewe ufashe kilo wakuramwe ibyo bitonganya bitonyanga bingana bita wakuramwe byinshi cyane no kuvuga yuko mu kilo kimwe aho kugira ngo havemo amadorari 6 haje kuba mu madorari 500 bijyanye nuko wahinduye wagize innovation ibyo rero ni ibintu abantu bakwiriye gutekereza umuntu akagenda areba ibyo bijyanye na innovation n'ukuntu abantu bakiri bato bashobora kubibigisha ibyo rero ni ibintu bisaba kwigishwa ariko bisaba no kubishyiramo imbaraga ariko leta y'u Rwanda yakomeje kubishyiramo imbaraga nibaza kwizakomeza kubikora kandi leadership y'u Rwanda yo ikomeza kufatiza kugira izo mbaraga nibaza ko bizakomeza gutya iriya navuga icyo kigo u Rwanda icyo kigo cy'u Rwanda cya ICTP ishaka kugufungura mu Rwanda kizafasha mu bintu byinshi bijyanye navuga n'imbaraga nke Afrika ifite mu bumenyi bwo hejuru nigitangira izaba ari navuga icyiciro cya gatatu cy'amashuri mashuri makuru ari master's degree na PhD ubwo rero nibaza igihe nikigera ubwo bazabitangaza babyerekane kandi umuyobozi w'ikigo araza guhura ngira ngo najya kuba perezida wa Repubulika uyu munsi n'abandi ba scientists ubwo baraza kubiganira na minister of education bareba aho inzira bizafata ariko ngarutse muri rusange akamaro iki kigo nk'icyo n'ibindi ikeneye gufungwa muri Afrika navuga yuko Afrika ifite navuga deficit nivuga ko ifite ibintu buze mu bijyanye n'ubumenyi amashuri makuru yo muri Afrika yose muri Afrika hose ariko no mu bindi bihugu bikiri inyuma usanga buze abarimu bafite icyiciro cya gatatu cy'amashuri makuru cyane tubye tubita PhD ibyo rero bifite ingaruka zikomeye cyane mu reme ry'uburezi mu mashuri makuru navuga yuko munsi y'10% y'abarimu mu mashuri makuru yo muri Afrika bafite ubushobozi n'ubumenyi bwo kwigisha mu mashuri makuru reka nguhe urugero tuvuge yuko umuntu yarangije icyiciro cya mbere cy'amashuri makuru abona diplome yitwa lisansi umwarimu umwana wo mu mashuri makuru mashuri yisumbuye umwarimu amwigisha ategereza kuba afite icyiciro cyitwa lisansi amashuri yisumbuye secondaire umwana avuyemo yigishwe n'umuntu afite lisansi abafite icyiciro abafite diplome ya secondaire murumva rero yuko ikibazo gikomeye nuko niba mu mashuri yisumbuye amashuri makuru abarimu bafite lisansi ari benshi bivuga yuko umwarimu azavamo akajya kwigisha mu mashuri yisumbuye ataza bafite lisansi azafite diplome ya secondaire koza abayigishwa n'abantu bafite secondaire wa mwarimu nawe koza bafite secondaire abana zigisha babizavamo ubumenyi buzavamo na mashuri abanza ibirebye neza ukugenda umanuka rero kubera yuko bigenda gutyo bifite ingaruka zikomeye cyane gituma rero harimo hatekerezo muri Afrika kubaka ibigo nk'iki giye kubakwa bazajya batanga ubumenyi bujyanye na doktora hari kimwe kiri muri Nigeria Afrika y'epfo ifite amashuri meza niyo yonyine navuga
muri Afrika iri mu manuka ubutayu bwa Sahara haruguru wavuga ko mu bihugu biri mu majyaruguru muri Afrika ari Egypt navuga ko ari nibyo bihugu bibiri wavuga yuko bifite amashuri agaragara ibindi rero ubu ngubu navuga yuko gushyiraho ibigo nka kiriya cya ICTP gishobora kuzaza bizatuma habaho imbaraga mu kutegura abarimu mu mashuri makuru mu bijyanye n'imibare na physics ariko bizagira ingaruka mu bundi bumenyi kubera yuko ibintu byose bijyanye na engineering ibintu byose bijyanye n'itumanaho ICT abanyeshuri bateza kumenya imibare na physics ibyo rero bitabaye ni ukuvuga yuko aba engineers bazasohoka n'abandi bazagira ikibazo yewe n'abaganga bakeneye kumenya physics kubera yuko batse gukoresha za equipment zakozwe zijyanye na ibyo bita medical physics bijyanye na ya mashusho bafata za scanner na za MRI biri rero nabyo ni physics bibirebye bivuga rero ibyo bizagira uruhare rukomeye cyane kuba twaratangirire baratangiriye muri physics rero numva ko ari ibintu byiza cyane n'imibare ariko umuntu akagenda areba n'ibindi byiciro n'ibindi navuga n'izindi za courses sinavuga ko muri rusange ikigo kizagira akamaro cyo biramutse bibaye yuko u Rwanda rwakwakira abanyeshuri bava mu bindi bihugu byinshi bakaza kwiga mu Rwanda byaba ari ikintu cyiza cyane nshya kurangiriza mvuga yuko uyu mujyi witwa umujyi w'ubumenyi mu gitaliyani babyita ngo ni città de la connaissance la cité de la connaissance the city of science kubera yuko bubatse ibigo byinshi buri mwaka bagira icyo bita Trieste Science Next aho ibigo byose ari ibigo by'amashuri makuru ari ibigo by'amashuri za mashuri yayini ari amashuri abanza bagira ibikorwa byerekana science ariko bajyanye na science n'ibintu turimo ari bijyanye n'imihindagurire y'ibihe climate change ari bijyanye na pollution biyebyo ku bintu navuga ibibyuka bijya mu kirere byinshi ibintu bijyanye n'amazi ibintu bijyanye n'imirire ugasanga ibyo bintu byose ari abanyeshuri ari inganda babigira mu ruhare hakaba rero umuco ubakwa ubu mbona ko no mu Rwanda uwo muco uri mwuba ukumva ko ibintu bikwiye gushingira ku bumenyi no guha ubumenyi agaciro ariko ibyo ni ibintu umuntu areba mu gihe kirekire bifata ufite benefiti zibaho ziraza ziboneka mu gihe kirekire kuko abana bo bijya mu mashuri bikajya mu bana abana bagakura bakabyara bakagira buzukuru ubwo rero bikagira byubaka igihugu kigendera ku bumenyi nibyo navuga ngo wari wambajije imyaka 10, 15, 20 ya ni ibyo ngibyo nyine mbese amashuri inganda abanyarwanda ibyo bita science literacy ni ukuvuga kera bavugaga ngo kumenya gusoma no kwandika ubu ngubu gusoma no kwandika ntabwo byihagije umuntu akorera kumenya ibyo bita navuga kumenya gusoma no kwandika ariko ari alphabetisation scientifique umuturage bakamwigisha ubumenyi shingiro y'ibintu bimukikije ari amashyamba amukikije ibiti bimukikije akamenya yuko aciye igiti hazaza isuri akamenya gukaraba ari ibintu bikomeye cyane mbere yo kurya akamenya yuko mbere yo kunywa amazi amenya kumenya ko amazi ameze akamenya ko agiye mu gishanga afite kugenda yambaye ibirato ibyo ni ibintu navuga yuko bigira ingaruka
ku gihugu mu gito cyane mu gihe kirekire ubumero cyane cyane navuga abamama niko na na bese kuri bo muri siyansi kamaro kubera yuko nibo bagumana n'abana ibyo rero muri iyi myaka 15 iri imbere bavuga sustainable development agenda navuga yuko kwigisha abagore ibintu bijyanye n'ubumenyi shingiro bizagira akamaro muri iyo gahunda kuko nibo bagumana n'abana umwanya munini ubwo rero bizagira gahunda baramutse bagize ubumenyi bituma bafasha abana cyane n'abana bakabyungukiraho muri rusange.